Kadogo. Bagitima. Usigaye ugira amatwi mabi. Igihe nakubwiye koza imodoka nibwo ukiyahoza imodoka. Hari ibindi nazindukiyemo, boss. Ubu nisanga ibindi wazindukiyemo ibiki? Nakoze amasuku. Amasuku inzu ingana gutya, wakoze amasuku umwanya ungana gutya? Nahise njya guteka n'igikoma. Mabuja yaje ngo ningutekere igikoma. Ngo ugitekere nde? Wirengagije uburyo ukunda igikoma, boss. None gukunda igikoma bizajya bituma utoza imodoka igihe nakubwiriye? None se ubwo nari kureka iki? Kandi ndakubwiza ukuri yuko uku kwezi ntabwo kuzarangira ntagusezereye. Ntabwo nakwicamo ibice, reka igikoma. Nzajya njyana imodoka itogeje ngo kurateka igikoma. Kado, umva nkubwire bwa nyuma, uri kunyumva? Nanjye ahubwo kanguhe igitekerezo. Akazi karakunaniye, nibyo maze kukubonana. Igitekerezo: reka igikoma, mu gitondo nyazinduka noza imodoka. Noneho akazi kakuzanye ni uguteka igikoma? Nese ubwo mabuja azindutse ngo tekera boss igikoma. Umva nkubwire, ngiye gushaka undi muntu ubishoboye byombi. Ubwo akazi karakunaniye, nimba udashobora guteka igikoma ku gihe ngo woze n'imodoka, ubwo ngubwo noneho bishaka kuvuga ko akazi kakunaniye. Ahubwo wowe shaka uwoza imodoka, njye njya ngutekera igikoma. Urabona ko igikoma cyanjye kiba ari sawa. Ntabwo icyo ngicyo ari cyo nakuzaniye muri runo rugo. Nkeneye isuku muri runo rugo, guhera ku modoka yanjye no ku bindi byose, n'icyo gikoma ukagiteka. Byakunanira nkagusezerera ugasubira kwa nyoko. Umaze kubyibuha kubera igikoma sha, itombokesha. Waje uru ruzingo, dore ukuntu usigaye ungana, ngo nijye uri kugitekera. Ubundi si wowe wiri gukinywa, Kado. Iriya teremusi. Mva nkubwire, attention, usigaye unansubiza uko wishakiye. Gira vuba, gira vuba, ngiye kugenda ubu ngubu, ngaruke nsange wabishoje. Uri kunyumva? Isegonda rimwe ngaruke nsange warangije koza imodoka. Sawa, boss. Dore amasaha, nkerewe akazi kubera wowe. Sawa sawa, ariko ugabanye nawe gukunda igikoma. Urimo gufunga umutwe, nzagusezerera. Maze kubyibuha.